Ndakubaza, aba bana b'ejo bundi Arashinganye. intambara yo muri Kongo, jenoside yabaye batabizi, nka FDLR bazibwirwa n'iki? Nuko Ba basa nyina n'abanyina na ba bishe se. abantu. Ni ba nyina Yaba na bari ba se. bazi ko, yaba batari yaba bari bazi ubusobanuro bw'iki gitutsi, ntibari bakwiriye kugituka umugore wazamutse imisozi ajyanye ibikorwa byiza. Njyewe naragushimiye, narakwacitse. Oya, njyewe Uzamuka Kano kagabo ngo ni kana na queen. Kuri Lake Tanganyika Ni akagabo. narakurebye. Sarabuji, uretse kano kagabo ngo ni kana na queen, waba ukamyutinze kuko niko konyine kari kwandika biriya. Mukareka ko kagoryi ni akagoryi. Mureke atange ibyo afite, no se atanga ibyo Atange adafite. Natanga ibyo afite. Bene wanyu se ntibabamazeho kamari nka we? Nta nterahamwe dushaka hano. Nana Queen dutemo. Ni interasi. Ntibamureka duhe ibyo afite. Ahubwo rero Ntazi ibyo afite kuko nibyo afite. Oya, arakoze ya kaboro ke kavuga kari Kari kugaruka ko kagaruka n'umubiri. Ampaye nka data. Ahubwo oya, ni ukuri, aha ababyeyi bagiye baroga abana babo. Ibaze umwana ntazi ibyabaye, ari muri Umusaza tumufatiye iry'iburyo, do reba. Igo data. Ubwo FDLR yize nk'uwo mwana wawe w'imyaka. Umusaza tumufatiye iry'iburyo n'iry'ibumoso, turamutegeka uko bukeye nuko bwiza. Murwanirire pe, murwanirire. Gidiyoni arahaguruka ajya mu ntambara, yararwanye kandi yaratsinze, tokofaka. None se kuri muratukana uri kuririmba n'indirimbo z'Imana? Gidiyoni arahaguruka ajya mu ntambara, yararwanye kandi yaratsinze. Noneho ibi ni ibiki? Atabashinda niwe rwose nimumere Fani, umuhereze indabyo ze mwakabyara mwe, ibyo mwari mumpe mubinyime, mumere Fani. Ariko namwe muri kuri pano murebe neza, n'ubundi yarapfuye. Yenda abanza yenda Twari abanza. tumubuze, alright? Ego rata. Twari tumubuze. None se njye nibwo nkihagera, byagenze bite muga? Umva ngo arambaza. Wagadi. Anyesi we. Byagenze. Thank Wagadi. you, chérie. Ntabwo nari buza live kubera ndarwaye ibicurane, ariko ibicurane byakize kubera izi nterahamwe. Ndabizi, nimugoroba twavuganye uri guhumekera mu mazuru. Ndi guhumekera mu kwa n'umuserebanya. Nk'umuserebanya. Urumva? Ariko ndagengeze kuri pano ya Semuhungu, ntabwo yari ari kuvuga, ni abantu yashyizeho b'abanyamurenge bari kuvuga, babwanutse, babwejaguye, bari kurya, bahiswe, bari kudiyarira mu kanwa. Abaraguturubuye. Babe banyaye mu bwonko, baranturuje ubwonko. Ndabanereka mfungure pano yanjye. Muzehe yaravuze ati: "Murwana intambara y'inkundura namwe kuri social media mufite, murishura social media, namwe muzirwanishe." Cyane. Nabonye ari true. Ubwo rero njyewe nzarwana mpagaze, nshinze umutwe, nshinze akarizo, mpenemenure, nzarwana ku munota wa nyuma bazanyica nica. Njyewe muzehe Nzakwize mu wanjye kirere. rwose, uzashaka kutuka muzehe wanjye. None ahubwo Fani baramuziza iki ko yagiye mu Nyine Minembwe? Ngende kuko azafani bari kumuziza iki? Baramuziza. Yaje. Byagenze bite? Singuyu yaraje, bamusharinze live ngo bari kumuziza ngo nuko yagiye hehe, ngo yagiye mu Minembwe, ngo yagiye gufasha imfubyi n'abapfakazi. Baramufunze bituwe. Urakoze, mama. Baramufunga. Ariko njye ntekereza yuko bene wabo yavuze yuko batamufashe neza, aribo baba bari kumwataka. Nibo banyatatse, chérie, nta wundi muntu Kandi wanyatatse kuba wigeze. nyine kuba ataraje I mean, kuba yaraspeakinze out ibyamubayeho, bamwe ntago byabashimisha, ntago yareka kubura abantu bamwataka. Ikintu agomba ntago kumenya cyo bashakaga ntago agomba gucika intege n'ubundi. Reka, bariya Icyamuhagurukije ntibanje intege. ntago aribo bamuhagurukije. Amashusho Bariya ye buri muntu ntibanje wese intege habe yarayabonye namba. yambuka ntuza hariya Rusizi ari gusuhuza M23, nta muntu wari umuvugiyemo, nta wari ubimubwiye, ni imbamutima ze. Icyo kintu ntabwo cyamuca intege. Rero abavuga bo bazamubwira. Ni ukuvuga ngo uwo ataje ngo avuge neza, uko byagenda kose azakoresha uko ashoboye kose nawe amwatake. Ibyo rero ahubwo bigomba kumuha imbaraga, akavuga ati uko byagenda kose n'ubundi abona arwaniye ni abadashoboye kuvuga, abona avugiye ni abadashoboye kwivugira. We afite uburyo ki yageza ibyo afite mu mutima we hanze. Ntabwo agomba gucibwa intege n'abo bantu bamwataka habe na gato. Bazamwataka, umva, bazakwataka kugeza igihe bumva yuko wacika intege ukanabivamo, ariko wowe ugomba Noneho guhagarara. hari uwitwa ngo Sister Twirwana ngo yakoze urubuga ngo rwo kuvuga ngo bantuke, ngo kugira ngo ngire trauma. Ayi mana we, ibintu bari kuvuga nta None niko Basi biri. kandi Narukora. singira Natwe ngo nawe ari tukabikora. inyuma ya koze, kuko nawe ndamureba mbona ko ari inyuma ya koze, nawe ari ntuza. Cyangwa ni Rero ngo ukubera ko ntabwo wenda hari abo nagombaga wavuze bamukomokaho? Ntabwo ngo nagombaga kuvuga ngo ibyambayeho, ngo nagombaga kuza ngaceceka. Ikindi cyongeyeho, ngo narashimiye abayobozi, ngo nshimira bamwe, abandi sinabashimira. Nta si nari gushimira umuntu. Okay, sawa. Nuko aba bantu bararwaye, kandi uyu sister Twirwaneho we afite n'ikintu cy'ihungabana. Umuntu Gadi. Thank you, chérie. Umuntu atangiye kuntuka ngo ndakagara, sinigeze mubwira ko ndakagara, nta n'icyo mpfana nako. Ariko se Urumva? Akagara ko wabivuze ko ni abantu mutumva ibintu kimwe, kandi imyumvire y'umuntu ntabwo wayimuziza. Uraprovinga, ukereka wowe werekana uruhande rwawe, nawe yerekana urwe. Niyumva kwiyumvishemo, azakwiyumvemo. Ya, nicyo. Uriya we ni umusazi, asanzwe yarasaze. Ni nawe wakoraga amalive yo kuvuga ngo nta kibazo nagize, ngo ndi kwa basaza banjye, ngo nta kibazo na kimwe mfite, ngo yavuganye nanjye, akamaze akemeza ibintu bitariho by'ibinyoma. So niyo mpamvu rero kumva ntiriho yarababaye. Noneho kandi nta nubwo nari nagashatse no kuvuga. Sinzi live yari iriho, ndazamuka ndi kwisura, sinzi umuntu nari ngiye gusuhuza ahari, niba ntibeshye nirunga. Ni nawe wabaye uwa mbere wo kuntuka. Sister Twirwaneho yamakereye urubuga rw'utugore twashwanyutse mu mutwe, ngo tuze ngo bahatange. Nanjye ngiye kuba nk'uyu mubyeyi, twarashwanyutse mu mutwe. Yaba ngo Vuba tuze. Nkanjye wabikuraho ibitutsi byanjye buri uko Mubwira ngenda. Ibitutsi byawe arabikuvugira, ubyandike. Urumva, yaba avuga ngo agiye guhaguruka ngo aze gutuka, ngo duhaguruke, ngo dutangire kwamagana Fani. Nta kintu n'iki na kimwe cyera kirabura. Niyo mpamvu muri kubona yashyuhaganye kuriya, ngo hano yankoreye akantu, ngo yewe wa musozi muremure we, ngo ubone uhagarare. Nazamutse uriya musozi wa Kirungwa nkuzamukana ibikorwa. Wowe uryamye aho ngaho, haryamanye ibihe bikorwa wa dage wa Babiloni? Bahe ba nyina izo ndaya ziraya zifite abagabo. Yo, kandi ibyo Aho. bintu uvuze nibyo. None nisabiye umugabo barantuka. None se njyewe rega ndacyari muto mw'abantu mwe, nkeneye umukunzi. None niba asabye umukunzi n'ikintu, none se barashaka ko mba maraya cyangwa nikibonera umuntu tuzabana ubuziraherezo? Ngo ntibagombaga kuvuga ko ukeneye umugabo, ngo mu muco w'Abanyamurenge ntibyemewe. Ndamushaka mw'abantu mwe, ndamushaka. Imico irakura, ariko ntabwo imico yo muri 70 ariyo tugifite aka kanya. Bagomba Njyewe nta gukura nubwo mu mico. nakuranye iyo mico ye daheri, nakuranye imico y'ahangaha, niyo mfite. N'umuco urakura. Ubundi hari ikintu abantu batamenya: n'umuco urakura ugahinduka. Nose abantu uko bari bariho muri za 70, 80 ko bameze uyu munota? Oya, ngo ntabwo nagombaga kuvuga ngo nshaka, wega mana, nshaka umugabo mw'abantu None se mwe. Fani, ko bari kwandika muri commentaire ngo twamenye icyo wazize, Fani, ngo washakanyeho n'Umunyarwanda. Nibyo ndi Ese kubabwira. Umunyarwanda ni Barakandaza icyaha? bara muri wese barakandaza. Gushakana Bara muri Umunyarwanda kaburimbo. Umunyarwanda ni igisebo kuri wese? Umunyarwanda asa n'igisebo. Yaba bari basubiye mu Rwanda bakareba ukuntu ruri gutemba Erega amata chérie, n'ubuki. Njyewe mugende mukurikira ibiganiro nakoze. Are Rwanda. Narababwiye. Rwanda Narababwiye ntabwo bateze kuzabona, kuko u Rwanda Narababwiye ngo ruri icyo net. njyewe nazize. Rwanda is very very so cute. Narababwiye. Uretse Fana avuge, uretse Fana avuge, wibirakariramo, uretse wanze avuge. Ya, narababwiye, njyewe narababwiye ngo njyewe ibintu nazize, icyaha nazize nyamukuru kirengeje buriya buntu mwumvishe kuri social media, njyewe igihe cyose Kongo izabona ubutabera, mu bazabona ubutabera ngomba kububona, nkababwira icyo bankoreye, amakosa bankoreye. Sinigeze mvuga ngo icyo nazize ni iki cyangwa byagenze uko. Ahubwo abo nibo bari kuza kubyamamaza babivuga. Ahubwo muraza kwishira ku kabarore, muraza kwishira ku karubanda. Ahubwo mu bigaragara ushobora kuba yaratanze n'amakuru yo kugira ngo ukurikiranwe hariya wari uri, ashobora kuba yaritwaje n'icyo kintu, akavuga ati: "Uyu muntu mumwigeho kubera impamvu iyi n'iyi." Ahubwo akaba aribo basubiye inyuma bakayivuga, kandi utarigeze uvuga n'impamvu yatumye ibyo biba. Ya, njyewe narababwiye ngo Kuko ibyo bintu si wagerageje kuvuga uraziga pe, ntabwo wigeze uvuga ibintu byose uko biri. Just wasabye ubutabera, wavuze ati igihe Izina cyose ry'Imana be igihugu njyewe kizagira hose aho amahoro, Fani aba ari mba mpari. Nzahabwa Abari ubutabera kwa kuko Fani kwa Nuza narahohotewe kandi kwa Kwezi nzira. TV, abari kwa Isimbi yagiye nyine, yari no kuvuga ngo azajyana no kwa Mareshali, ariko yarakuvugiye Fani we yo. Yaramvugiye sha, Marshal yankoreye ubuvugizi, ndamushimye, uriya ni umugabo. Yarakuvugiye pe, naramwumvirije buracya burira, ndamwumva ukuntu ari kukuvugira, baranamutuka yewe, aramutuka ye. Uzi wumvishe ibitutsi bamututse, bamuhakanya ngo ibyo ari kuvuga ni ibinyoma kandi afite amakuru. Kandi noneho ikintu gitangaje, ngewe nari nta telefone nari mfite. Nari ndi mu nzu ahantu ntananemerewe no gusohoka hanze. Marishari yabibwiwe Dore na bamwe dore muri bene dore wacu. Inyana y'imbwa, umukunzi uragakunda ubusa, uragakunda kurya, urakicwa n'abazimu. Ngo kuki utari kuja aho bagutuka ngo muhangane nimba uri mukuri? Iyo Ndakuvumye. Barashaka ngo njye kuri live yabo ngo nyizamure. Reka ndi kujya kuri live bikaba izamuka. Mubona Ndakuvumye. hano ko babaye ijana na N'uwiteka mirongo itanu na yarakuvumye. 50. Wowe ukavumwa n'Uwiteka we. N'ubundi wirirwa ngo uri umuyumbe, ujya kuyumba ibiki buriya? Abayumbe baratabaye, bari mu gihugu, bari kurwanira ubwoko, bajya bava ku Yo neta azi. Baramumyutu. Hari umuntu umuhamagara. Hari umuntu umuhamagara. Oya, bari bampamagaye ndabakubye. Ariko mwabantu mwe muri kumpamagara ndi kuri live ahangaha, bari kumvuganira. Njyewe nzakuvuganira kuva kwa mbere kugeza ku cyumweru. Nishaka nzafe, nzacike n'akaguru bazagace. Ntacyo uzaba mama. Mumuhe Thank you, chérie wanjye. indabyo ze atarapfa, kuko yarapfuye tumubuze ari kuvuganira bene wabo, ariko ntibabyumva. Mumuhe indabyo ze, muhe Fani mumuhe n'amanigani chérie, abazifite mumuhe chérie.